Buyur. Yes, abari mwaramutse mwaramutse, mwiriwe mwiriwe, bitewe n'aho uherereye nk'uko bisanzwe. Turi mu mpera z'umwaka wa Noheli cyangwa se ukwa 12, tuja mu kwezi kwa mbere. Mukomeze mugire ibihe byiza, ndetse kandi tubifuriza n'umwisho mwiza w'umwaka wa 2025. Yes, nk'uko mubibona muri video aho ngaho muhamubona aho reka tubagezeho amakuru. Naho ni kuri Gatobwe, iyo video ndi kubereka aho ni kuri Gatobwe, Gatobwe ku gitabo. Ariko aho ngaho n'abari bavuye aho bari bavuye, ubona ukuntu amadubu ari kugenda. Aho ni mu ruzi, wegutse mu ruzi rwa uvuye hariya, uvuye Nyarugi wambutse ukomeza umuhanda uja ku gitabo. Ayo ni amadubu ariko agenda muri uwo muhanda. Ni mu gihe uwo muhanda wari ugizwe ugenzurwa na Mayimayi cyangwa se Abazarendo, nibo bari bagenzura uwo muhanda. Ariko ayo ni amadubu ahari ubu nyine Gitabo cyangwa se Gatobwe kwa ujumla, hamwe Gatobwe ubigenzurwa n'amadubu. Amadubu niyo agenzura Gatobwe. Ni mu gihe kirekire, kuva 2021 hagiye habaye intambara, nta Munyamulenge cyangwa se Umututsi wari wahagera. Ariko kuri ubu tuvugana, cyangwa se no mu masaha tuvugana, ni uko amadubu ariyo arimo hakontorora, cyangwa se niyo madubu niyo ahari ubu ngubu. Haratekanye, umuntu wese yohatura yohaba, kubera ko hari abasirikare bahafiteho umutekano. Andi makuru tubashije kumenya ubu mu kanya ni uko hari drone zitatu mu kirere ca Makobora zamaze kuba tombé, zamaze guhanurwa n'ingabo za AFC cyangwa se MRDP, zamaze kuzihanura. Ni mu gihe izo drone zariko zikabikira kugira ngo zibashe kurasa n'ubundi, cyangwa se kureba uburyo ziri burase abaturage cyangwa se ingabo zishaka amahoro hariya ni mu gace ka Makobora. Ariko intare zikaba zazibonye tayari, zikaba zazihanuye ko ari zitatu, ubu zikaba ziri hasi. Ndetse amakuru avamo ni uko basanzwe abantu batatekeragamo, ariko batari Abakongomani, ahubwo harimo n'Abarundi muri izo drone bahanuye. Harimo drone zibiri n'indi yari indege irimo umupiloti, ariko izindi zibiri zari drone zahanuwe. Amakuru ni uko ameze akanya. Ariko ni mu gihe amadubu n'ubundi ariko asatira umujyi werekeza za Baraka. Ni mu gihe Tshisekedi yavuze ko nta bundi buryo agomba kugira, ahubwo ni ugushaka tout moyen possible afatikanyije n'abandi, ari bo Uburundi ndetse n'ibindi bihugu bisa nkabo, bagerageza bakoresha ikirere kubasanga. N'ubundi AFC ziri tayari cyangwa se ziri maso, niko guhanura izo drone nk'uko byifashe mu karere ka Makobora. Amakuru nayo.